Nongeye kubasuhuza ku makuru mashya Prince turacyari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni amakuru agaragaza neza ko Tshisekedi yigambye kuba agiye kwisubiza Goma na Bukavu. Amakuru akaba agaragaza neza ko yigambye kweze ko mu minsi iri imbere ingabo z'igihugu cye zizongera kwigarurira ibice byose biri mu maboko y'imitwe irwanya ubutegetsi bwa Kinshasa harimo Goma na Bukavu. Ubwo akaba yasobanuraga neza ko yiteguye kuba yarwanya ihuriro rya AFC-M23 ndetse na Twirwaneho bafatanya, akaba yabirukana mu bice byose bagenzura, mbega abizeza ko afite imbaraga ndetse igisubizo cya gisirikare aricyo gishobora kuzageza ku mahoro arambye hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru atarimo kuvugwa rumwe, mbega bigaragara ko ari ukwirata cyangwa se kwiga mu butwari nk'uko byahoze na mbere, ariko akaba ari amagambo atandukanye cyane n'ibibera mu mirongo y'imbere ku rugamba. Nongera rero kukwibutsa gukanda subscribe ndetse na like, ni ubufasha bukomeye cyane ubuduhaye kugira ngo uyu muyoboro uzamuke. Ibi ngibi yabivugiye i Houston muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku wa 17 Kamena nyuma y'umukino w'igikombe cy'isi cya 2026, aho ikipe y'igihugu cye yari imaze kugwa mu miswi n'ikipe y'igihugu ya Portugal igitego 1-1. Ndetse mu ijambo rye yagejeje ku banyekongo baba muri Amerika, Tshisekedi yavuze ko ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC zikomeje gutsinda ku rugamba kandi ziri kugera zifata intera ku bo yise abanzi b'igihugu, ubwo ari bo AFC-M23 ndetse na Twirwaneho bahanganye cyane hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu Felix Antoine Tshisekedi Chilombo mu magambo yagize ati tugomba gushyigikira abakobwa n'abahungu ba Kongo bari kurwanira igihugu aho bari hose. Uyu munsi ingabo zacu ntizikorwaho ku rugamba, ziri kugenda zikandagira abanzi bacu. Tuzisubiza Goma na Bukavu vuba, ni ikibazo gusa kigiye kubera ko turi kujya mbere ku rugamba neza. Mbega akaba yarasobanuye neza ko uburyo bwose ari kugenda bagerageza biri kugenda bibahira, mbega ingabo ze za FARDC n'abafatanya ba FDL, Wazalendo, FDNB n'abandi bari kuba bakitwara neza mu maso ya AFC-M23 na Twirwaneho bafatanya. Uyu Tshisekedi yakomeje agira ati mfite ukwizera ko mu minsi iri imbere ibice byose biri mu maboko y'inyeshyamba bizaba byabohowe. Abavandimwe bacu bishimiye uyu munsi i Goma ni Beni, tuzongera guhura twese twubaka igihugu. Abanzi bacu baraduteye ariko ubu twamaze gukanguka. Uyu mugabo rero Tshisekedi yaboneyeho guhamagarira abanyekongo kunga ubumwe, aburira abashobora gukoresha amacakubiri ashingiye ku moko cyangwa ku nyungu za politike mu guhungabanya igihugu cyabo cya Kongo. Mu magambo ye akaba yaragize ati abanyekongo bagenzi banjye, nimwunge ubumwe, ntimwemere ko hagira ubabeshya ngo abatandukanye binyuze mu ivanguramoko cyangwa mu nyungu z'abagambanyi. Mu ijambo rye Tshisekedi akaba yaranagarutse ku mateka ya politiki ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yibutsa iyicwa rya Perezida Laurent Desire Kabila, anashinja abo yise abanyamahanga kwivanga mu bibazo bya Kongo, aho ubona ko mbese ari nkaho ari bo ba nyirabayazana ku ruhande rwe rwo kuba Kongo idatekanye kugeza uyu munsi. Yanagarutse ku rupfu rwitwa Laurent Desire Kabila, aho yavuze ko hari abantu benshi bashatse gutegeka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bagashyira ku butegetsi uwo yise imbwa. Ashimangira ko igihugu cye kigomba gukomeza kurinda ubusugire bwacyo, mbega kirwanya uwo ari we wese wagerageza kugihungabanyiriza umutekano cyangwa kugicamo ibice. Mbega aha akaba akenshi arimo kwibanda ku makuru asobanura neza ko iyi AFC-M23 yiteguye kuba yakora igihugu cyangwa se yarema igihugu gishya mu bice byose yamaze kuba yagenzura, nk'uko twagiye tubigarukaho mu makuru yagiye atangazwa n'abanyepolitiki bakomeye cyane muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Gusa Tshisekedi akaba agifite icyizere gikomeye cyane cy'uko azirukana M23 ndetse na Twirwaneho mu bice byose igenzura, akaba yakongera kuyisubiza, mbega ubutegetsi bwa Kinshasa bukaba bwagera mu bice byose bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kanda subscribe twongere gusubira mu kanya.